Reka nizere ko meze neza cyane tugereze ikaze ni Kigali Hot News TV wakoze the twilight n'amakuru atandukanye tugenda tukinyezaho imyidagaduro turagukunda cyane dukunda ko dukurikira you can subscribe ukana no konzogera biroroha cyane so let's get to it. Indirimbo ya The Bane ndetse na Uwicyeza Pamela, indirimbo ni ya The Bane ariko yaririmbye Uwicyeza Pamela, ni indirimbo ikomeje kuvugisha benshi hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ariko nta nubwo ari nibyo gusa hari byinshi biri kuvugwa tugiye kugarukaho. Ni indirimbo imaze guca uduhigo twinshi, ikaba imaze kuba imwe mu ndirimbo navuga ngo ubu ngubu hagize umuhanzi uvuga ko hari ikintu runaka hagize umuhanzi wavuga ko hari ikindi kintu cye kiri kuvugwa mu Rwanda usibye indirimbo ya The Bane yababeshye, hagize umuhanzi usohora indirimbo akakanya, hagira uwosohora indirimbo akakanya yabona ikimubaho kubera ko nta n'uwabimenya. Nicyo bita kugira brand name ikomeye, kugira izina rikomeye, kandi The Bane ryo zina rwose amaze imyaka irenga 15 aryubaka muri iki gihugu. So ntabwo rero bitangaje kuba The Bane akakanya ariwe muntu uyoboye cyane cyane imyidagaduro hano mu Rwanda muri aka kanya. So nari ndi kureba indirimbo ye ni indirimbo nziza, abantu benshi mwamaze kuyibona, ntabwo ndi buze gusubiramo wenda ngo uvuge ngo ibijyanye n'indirimbo, gusa ndashaka kuvuga gatoya ku bintu Bruce Melody yatangaje. Bruce Melody muri live yabereye kuri Instagram ya Bruce Melody ndetse na Dumba, witwa Dumba yamubajije ariko se Bruce ko nzi ko k'abantu bose hano mu Rwanda baryohewe n'indirimbo The Bane yashyize hanze, ko ntigeze nkubona wowe. Icya mbere ntabwo wigeze uhereza congratulations The Bane mu bukwe, icya kabiri sinigeze nkubona posting indirimbo ya The Bane kugira ngo ugaragaze ko wayishimiye. Ati na Medi ari Medubwe ati na Medubwe yatangaje ko yakunze indirimbo ya nayipostinze, kandi Medi niwe muntu wa mbere tuzi wirya muri iki gihugu cy'u Rwanda. Uwo ni Dumba wabivugaga ati Bruce kubera iki utari gupromotinga cyangwa se kuki utapostinze indirimbo, ese bimeze bite? Noneho Bruce Melody agiye kumusubiza yamubwiye ati ngo yago yabwiye Phil Peter kuri Twitter ngo ntabwo turi inshuti, ngo nanjye na The Bane ntabwo turi inshuti, ntabwo ngiye shizwe promotion ye, nta n'ubwo uwo muco tuwufitanye, so kuko nanjye ibikorwa byanjye ntajya bipostinga, rero ntabwo mfite inshingano zo kumenyekanisha ibikorwa bya The Bane. Uwo ni Bruce Melody. Gusa hari ikintu kimwe Bruce Melody nakunze yavuze ngo njyewe indirimbo ni nziza pe, akaririmbo ni keza, gakoretse neza. Ubwo which means ko nyine urumva ibintu biba byasaze kubera ukuntu imbuga nkoranyambaga ziba zatigise birangira. Bruce Melody nawe yafashe umwanya ajya kureba indirimbo, birumvikana, kugira ngo arebe uwo mu competitor ikintu ashyize hanze. Aravuga ati rero njyewe ntabwo ushinzwe promotion ya The Bane, njyewe personally nanjye ntabwo ajya promoting ibintu byanjye, ariko rero niba mubyibuka neza ubwo The Bane, ubwo Bruce Melody yakoraga indirimbo yitwa Izina, The Bane yagaragaye yicaye mu modoka ari kuyiririmba ndetse yaranayipostinze kuri story ya Instagram, bigaragaza ko yari yakunze indirimbo. So uwo mutima rero wa mugani Dumba yamubwiye ati ngo ufite umutima wa kafiri ati kuba nariwe muntu wenyine mu bantu benshi b'imyidagaduro hano mu Rwanda wagaragaje cyangwa se utigeze supportinga ngo ugaragaze ko iki gikorwa kikureba nawe, ati uwo mutima wa kafiri urabizi Dumba amagambo ye. Ariko ibi bintu hari ikintu kinini cyane nakuyemo, guys, reka mbabwize ukuri, dufite abahanzi b'abahanga nuko badakora. The Bane, Medi, oh my aba batipe ni abahanga bakora n'ibintu birenze, ariko ikibazo cyabo ni kimwe gusa, ntabwo bakora nyine, baduhereza ibintu bikeya, batanga ibintu bikeya ugereranyije n'ukuntu bakagombye ibyo bakabaye baduha. So uribaza reba nk'iyi ndirimbo The Bane ashyize hanze, indirimbo so far mu masaha agera kuri 12 gusa, 12 sods yamaze kurebwa n'abarenga 300,000. Ibaze urwego turiho rwa viewership hano mu Rwanda, icyo ni icya mbere. Ibaze uburyo abantu bari gukoresha internet mu Rwanda, ntibyigeze biho mu mateka y'iki gihugu cy'u Rwanda.
ibaze ibyo bintu byose utekereze noneho dufite abahanzi bakora buriya Bruce Melody impamvu tuvuga ngo Bruce Melody ari kwachivinga ibintu birenze muri iyi minsi ntabwo ari kuvuga ngo nuka ari we muhanzi wenda udasanzwe muri iki gihugu cy'u Rwanda nuka ari we muhanzi ukora ushyiramo imbaraga ushyiramo umutima wose agakora amanywa nijoro agasohora ibihangano akaba atagira igihe cyo kuvuga ngo ndetse kuririmba burundu so The Ben yakoze indirimbo nziza yewe video director w'indirimbo video director Ewan na Grammy bashatse bazayiguye kabisa what a beautiful video like excellently done hari ukuntu ureba ukareba uburyo ya capturinze byonyine amashyamba ushobora kureba u Rwanda ukavuga ati wow this is not my country this is not where I came from kubera ko nk'abantu babonde baba muri diaspora abantu bashobora kubabwira ati reba iki gihugu nicyo nkomokamo reba this is a Greenland reba man yakoze ikintu bita video iryoshye Pamela numa video vixen wo ku rwego rwo hejuru wow man this song is amazing yo so kuba Bruce Melody ndavuga ati ngiyewe nago na promoting irimba ya The Ben kuko nange nago ya promoting ibintu byanjye ati uwo muco nago tuwufitanye harimo akantu kagashyari nanone ku rundi ruhande kubera ko uvuze gutyo umuntu nanjye nago ajya promoting ibiboro byanjye ni ukuvuga ngo uri ko okay I know for sure ko The Ben yigeze kugaragara posting indirimbo ya Bruce Melody I know ko mbizi ko izi ndirimbo yitwa izina The Ben yarayi promoting so The Ben navuga ngo urwego yatangiye guteguza abantu ababwira ati umwaka utaha 2024 igiye kuba intangiriro nziza cyane cyangwa se ikindi gihe cyo kugira ngo twongere tubahereze imiziki mubone ko dufite gahunda ikomeye kandi umwaka ni intangiriro iyi ni proje y'intangiriro y'umwaka 2024 so urumfana wa The Ben ngiye reka bazi nkubwire The Ben aramutse we na Meddy bakora ibikorwa byinshi hanugo Bruce Melody ndakubwiza kuko uhita ubibona rwango iyo baba type bakoze nk'ikintu abandi bahanzi bose muri iki gihugu cy'u Rwanda ubona babaye imfawuzi nkubwo hari video nyinshi Bruce Melody ya posting nziza zivuga ibikorwa bye zivuga ari kumwe na Shaggy byinshi bitandukanye ariko nta na media nimwe nzigize kaba ifabwa nta n'umuntu uzi ikiri kuba kuri Bruce Melody muri aka kanya n'iki kikwereka nyine umuntu ufite uruzina ruhambaye aragutsikamira wabyanga wabyemera gusa ntago twakura ko Bruce Melody nawe ari umuhanzi uri gukora ibintu bihambaye ntago twabikuraho we can't take that from him ari gukora ibikorwa bihambaye nubwo wenda hari abantu hano babiri bizamugora cyane kuba yaba kuvuga ngo nk'ubu ngubu ikintu kigaragara ni kimwe mba nibaza nk'ubu dufite nka competition Bruce Melody asohora indirimbo imwe nyuma y'iminsi itanu The Ben agasohora indi cyangwa se zigasohokera n'icyarimwe mba nibaza ukuntu byagenda muri iki gihugu competition yabamo entertainment uburyo yaryoha ariko nyine turacyafite cya kintu cy'uko nyine abahanzi bakomeye abahanzi abantu benshi bakunda muri iki gihugu cy'u Rwanda ntago bakora serious njyewe nababajwe no kumva The Ben avuga ngo yari yaribagiwe password ya YouTube channel ye kubera kumara igihe kinini cyane nta kintu kiriho yambaye ubusa ibaze nawe The Ben yavuze ati rwose indirimbo yanjye iraza kuba iri hanze mu masaha make ariko I don't know if I remember like my password sinzi ngo niba nibuka password ya YouTube channel so gusa ikiro ni kimwe ni uko nubwo wenda ibikorwa niba ari bikeya wenda bakora ibikorwa byiza big shout out to kuri Pamela what a video vixen man she was stunning like narebye ukuntu yactinze muri video ndavuga she's natural wagira ngo neza asanzwe n'ubundi ari umu video vixen w'ibihe birebire so ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo n'ubundi yagaragarijwe urukundo 300 mu masaha ataragera mu masaha 12 gusa 300 so maybe like iyi ndirimbo ishobora kubreaking a record nayo tukabona imeze nka wenda ntishobora kuba nka Mayvao kuko Mayvao yo agahigo yaciye ntikarabaho mu mateka y'u Rwanda ariko nayo iraza kuba iri aho ngaho iri close ntekereza ko izabira irabiraho iri close kuba yenda yagira kuri urwo rwego so
The Band ngira ngo wabonye urukundo abakunzi bawe ndetse n'abakunzi b'umuziki nyarwanda bakugaragarije. Please mujye mukora ibikorwa. Muziki ni ikintu kimaze kugira ku rwego rwiza, ishobora kuguha amafaranga. Abantu bahanzi rero bitwaza ngo hari ibindi bintu dukora ngo ibi n'ibi niba, ariko I promise you ko The Ben aramutse akoze agakora imiziki, agakora ibikorwa byinshi bitandukanye, muziki yabonamo amafaranga hafi yose. Nonese niba ushobora kujya muri concert ukishyurwa miliyoni ijana uheruka gukora guhokora indirimbo hashize imyaka ine nta kintu kiri hanze, imagine none uramutse ufite ibikorwa byinshi bitandukanye. So uwo ni Bruce Melody, nashaka kugaruka comment yashyize kuri indirimbo ya The Ben ati indirimbo ni nziza ariko njye ntabwo ni promoting, kubera ko njyewe n'uwo muco we njyewe na The Ben ntabwo dufitanye uwo muco. Arangije ikindi kintu yavuze ngo yago yabwiye Phil Peter ngo ntabwo dukundana, ntabwo turi inshuti. So witwa rero Bruce Melody nko kuvuga ngo nanjye nko mbwiye The Ben ngo ntabwo turi inshuti. So guys, ni gutya biteye cyane, uraza kumbwira ukuntu wabonye indirimbo. Mu kanya gato dufite ibindi biganiro byinshi cyane, urakubwira ngo ciao.